ibyo yatubwiye ko amukubise agafuni. Ibi byabereye mu mudugudu wa Biraro mu kagari ka Kizibere mu murenge wa Mbuye mu karere ka Ruhango, aho abaturage babwiye TV na Radio 1 uko batunguwe n'umugabo witwa Twagirimana Damascene wakubise umugore w'Ifuni mu mutwe. Twabonye aza ariwe uza tubwira ati mbaye gutya, tumubaza tutise kuvirana, ati n'umugabo wanjye nkubise. Yavuga ko amukubise agafuni, arafite igikomere hano ku mutwe, afite no mwitako, ndetse nino naryo wari agari ritameze neza. Intandaro y'ibi byose ariko abaturage bavuga ko uyu mugabo Twagirimana yakuye amafaranga y'u Rwanda ibihumbi 80 mu kimina, byose ahita binywera birashira. Umugore amubajije ibyayo mafaranga yanywereye, undi aho kumusobanurira ahubwo amukubita ifuni mu mutwe aramukomeretsa. Batangiye guserera bapfa amafaranga ngo ari yagujije mu ishyirahamwe ngarimo kuyanywera. Ninde wayanyweraga? Umugabo. Ariko subwo iyo abantu bajya gukubitana ifuni baba bubana. Igihe wasinze mu rugo rwawe uyu ntakumve, ntakumve. Hagiye mutarwana. Ahita mvuga ntiyego ko nego bikira Mariya. Nibi ni bikira. Umugabo Feri nawe aravuga ati ibyo ni biki wari. Ningo nore kwa Damascene bese baramwisha. Usanga nabona umuntu arimo aravinira. Yamukubise iki? Abaturage bavuga ko uyu muryango uhora mu makimbirane ashingiye ku businzi, ku buryo n'ubuyobozi bw'umudugudu wa Biraro bwahamirije TV na Radio 1 by'aya makuru ko uyu muryango ubanye mu makimbirane. N'abasinzi bose bujuje ibyangombwa, ari umugore n'umusinzi ari n'umugabo. Ibyo byose hari babaga bakizemo ari akayoga, n'akayoga ubundi kabiteraga, kuko umugabo aranywa akayoga n'umugore akakanywa. Ukuvuga ngo abantu rero ubu reba inanga nibo bantu banywa inzoga ya mbere na mbere. Nukuvuga ngo umugabo anywera ukwe n'umugore akanywera, bahurira mu rugo, ubwo ni kwa kurwana. TV na Radio 1 bikurikiraniye inkuru kandi ubuyobozi bw'akagari ka Kizibere nabwo bwahamirije ibi bitangazamakuru ko uyu muryango usanzwe ubanye mu makimbirane ashingiye ku businzi. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo CIP Kamanzi yabwiye TV na Radio 1 ko iki kibazo agiye kugikurikirana. Icyakora turize dusoza gutunganya iyi nkuru nta makuru arambuye uyu muvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo yari yaduha. Nacyo naza kureba ndakagere nko mu minota 30 turi bavuga. TV na Radio 1 bikurikirana iyi nkuru aha Ikizibere mu murenge wa Mbuye. Twagirimana uvuga gukubita umugore w'Ifuni yari yatorotse atakibarizwa hatuye, mu gihe umugore we nawe yarakomeje kwitabwaho n'abaganga. Peter Clever Nizeyimana, TV 1 mu karere ka Ruhango.